Reka nangire nkubwira ko Minisiteri y'Ububanyi n'Amahanga ya Qatar yatangaje mu bihe bitandukanye byegeranye ko Minisitiri w'Ububanyi n'Amahanga w'icyo gihugu yahuye na Minisitiri w'Ububanyi n'Amahanga w'u Rwanda na Minisitiri w'Ububanyi n'Amahanga w'Ububiligi. Amafoto agaragaza ko Minisitiri w'Ububanyi n'Amahanga w'u Rwanda ndetse n'Ububiligi baganiriye na Minisitiri w'Intebe akaba na Minisitiri w'Ububanyi n'Amahanga wa Qatar Mohammed bin Abdulrahman bin Jassim Al Thani, buri wese rero mu gihe cye. Nubwo rero amatangazo amenyesha uko guhura yasohotse mu ntera yegeranye y'igihe, Minisitiri Nduhungire Olivier ndetse na Mohammed bin Abdulrahman bin Jassim Al Thani baganiriye ku mubano w'ibihugu byombi ndetse no gukomeza kuwushyigikira. Banaganiriye ku kibazo cy'umubano mubi hagati y'u Rwanda na Kongo ndetse n'intambara iri mu burasirazuba bwa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo ndetse no ku zindi ngingo. Hanyuma kandi irindi tangazo ryasohowe na Minisiteri y'Ububanyi n'Amahanga ya Qatar rivuga ko Minisitiri w'Intebe akaba na Minisitiri w'Ububanyi n'Amahanga w'icyo gihugu Mohammed bin Abdulrahman bin Jassim Al Thani yagiranye ibiganiro na Minisitiri w'Intebe wungirije akaba na Minisitiri w'Ububanyi n'Amahanga w'Ububiligi ushinzwe n'ubufatanye mpuzamahanga Maxime Pavlov. Mu byo rero baganiriye harimo gusangira amakuru ku bibazo biri muri Gaza, ubutaka bwa Palestine bwigaruriwe na Israel ndetse n'ibibazo byo muri Syria. Nta makuru yandi yavuzwe ku ihurirana ry'uruzinduko muri Qatar rw'aba bayobozi bo hejuru mu Rwanda ndetse n'abo mu Bubiligi. Ibihugu biherutse gucana umubano ushingiye kuri za ambasade. U Rwanda rushinja Ububiligi gukomeza kwitwara nk'umukoroni ndetse no gufata uruhande mu kibazo cya Kongo ndetse n'u Rwanda no guhamagarira amahanga gufatira ibihano u Rwanda. Igihugu cya Qatar ni umuhuza utanga icyizere mu kurangiza ikibazo kiri hagati ya Kongo n'u Rwanda, kuko umuyobozi w'icyo gihugu Emir Sheikh Tamim bin Hamad Al Thani niwe wabashije guhuriza hamwe Perezida Antoine Felix Tshisekedi Chilombo na Perezida Paul Kagame w'u Rwanda nyuma y'uko rero cyangwa se nyuma y'uko guhura kwabo kwari kwitezwe i Rwanda mu mpera za 2024 kwanze gushoboka. Hanyuma kandi tuva kuri iyi ngingo tukerekeza mu yandi makuru. Reka nkubwire ko urwego rw'igihugu rw'ubugenzacyaha RIB ruri kugirana ikiganiro n'itangazamakuru kigaruka ku byaha by'icuruzwa ry'abantu bikomeje rero gufata indi ntera muri iyi minsi. Ni ikiganiro rero umuvugizi wa RIB Dr Murangira Bitsere ari kugirana cyangwa se ari gutangarizamo amayeri akoreshwa n'abacuruza abantu ndetse n'ingamba zafashwe mu gukumira ibi byaha. Dr Murangira yavuze ko rero ngicuruzwa ry'abantu cyangwa se abantu basigaye bajya gucuruzwa atarize gusa, ahubwo ngo basigaye bakorerwa cyangwa se bisigaye bikorerwa ku bantu bize ahubwo bajijutse kandi ngo bikagirwamo uruhare n'abantu batandukanye barimo n'ababyeyi. Aravuga ngo urubyiruko rubwira urundi rubyiruko, ababyeyi babwira abandi babyeyi ko ibi byaha byo gucuruza abantu biriho kandi bihari. Iyo bavuga ngo rero icuruzwa ry'abantu ntabwo ngo rigikorerwa abantu badasobanutse. Ubu ngubu ngo turabona abize ndetse nabo babatwara n'abafite amashuri ndetse banafite ubumenyi rwose. Murangira yanavuze ko amayeri asigaye akoreshwa n'abacuruza abantu arimo kubabeshya kubashakira visa, amashuri yo kwigamo mu mahanga n'ibindi bireshya abantu. Yanakomeje yibaza ngo ikindi abantu ngo bakwiriye kwibutswa, umuntu utazi utigeze ubona akugirira imote, niko yakomeje yibaza. Rero amwe mu mayeri akoreshwa abo bantu bacuruza abandi bakoresha uburyo butandukanye. Harimo rero abifashisha imbuga nkoranyambaga, hari abifashisha rero ibigo bifasha abantu kubashakira amashuri, buruse, gushaka visa cyangwa se ngo gufasha abantu kujya hanze. Mu yandi makuru agezweho mu bukungu, guverinoma y'u Rwanda yemeje bidasubirwaho amategeko y'imisoro n'amahoro izagira uruhare rukomeye mu kuzamura ubukungu ndetse no guteza imbere imibereho myiza y'abanyarwanda. N'imisoro rero yagenwe mu byiciro bitandukanye birimo ibyo kongera imisoro yari isanzwe ndetse no gushyiraho imishya. Ni gahunda rero igamije kongera umubare w'abasora ndetse n'imisoro yinjizwa mu kigega cya leta, kunoza uburyo rero bwo gukusanya imisoro ndetse n'ubudahangarwa bw'ubukungu ndetse no guteza imbere ukwigira. Igazeti ya leta idasanzwe yo kuwa 29 Gicurasi 2025 niyo yashimangiye itangira gukoreshwa ry'iyo misoro uhereye rero igihe byasohokeye mu igazeti ya leta. Tegeko rishyiraho amahoro y'ibidukikije yishyurwa ku bikoresho bitumizwa hanze y'igihugu bipfunyitse mu bikoresho bya plastike, riteganya ko umusoro kuri ibyo uzabungana na 0.2%. Ni itegeko rero rizatangira gukurikizwa kuri uwa mbere Nyakanga 2025. Igazeti ya leta kandi igaragaza ko ngo itegeko rigena amahoro kuri lisansi ndetse n'amazutu agenewe gushyiraho ibigega bizigama ibikomoka kuri petroli rigomba guhita ritangira gukurikizwa uhereye kuwa 29 Gicurasi 2025.
igipimo cy'amahoro kuri iyo sanse ndetse n'amazutu agenewe gushyiraho ibigega cyarazamuwe kivanwa kuri 32.73 by'amafaranga y'u Rwanda gishyirwa kuri 50 y'amafaranga y'u Rwanda kuri litro. Umusoro rero ku byaguzwe nawo unakubiyemo cyangwa se unakubiyemo ibintu byinshi birimo nko gusoresha imodoka za hybride ugomba rero gutangira gukurikizwa uhereye igihe iri teka ryasohokeye mu igazeti ya leta. Bisobanuye ko rero abagure imodoka zo muri ubu bwoko batangira gusora uretse rero gusa imodoka ziteranyirizwa mu Rwanda kuko rero zo zisonewe uwo musoro. Uyu musoro kandi uzajya wishyurwa muri ubu buryo kandi ikinyabiziga kitarengeje imyaka 3 kivuye mu ruganda kizajya gitanga umusoro wa 5%. Ikinyabiziga rero kirengeje imyaka 3 ariko kitarengeje imyaka 8 kizajya gicibwa 10%, ariko ibinyabiziga birengeje imyaka 8 bivuye mu ruganda byo bizajya byishyura 15%. Hari kandi umusoro ku nzoga ndetse n'itabi, imitobe ndetse n'ibindi. Hanyuma kandi irindi tegeko rigomba guhita ritangira gukurikizwa nirirebana n'amahoro yakwa kuri iyo sanse, mazutu ndetse no ku binyabiziga agenewe gusana imihanda. Ibinyabiziga bizajya biyishyura muri ubu buryo, rero ivatiri izajya yishyura 50,000 by'amafaranga y'u Rwanda, Jeep yishyura 50,000, Pickup yishyura 100,000, Microbus yishyura 100,000 by'amafaranga y'u Rwanda, Minibus nayo yishyura 100,000 by'amafaranga y'u Rwanda, Bisi izajya yishyura 100,000 by'amafaranga y'u Rwanda, Ikamyo yishyure 120 by'amafaranga y'u Rwanda, rukururana nto itange 120 by'amafaranga y'u Rwanda, naho rukururana nini izajya yishyura 150 by'amafaranga y'u Rwanda. Hari kandi umusoro ku musaruro ugomba guhita utangira gukurikizwa ariko uwishyurwa ku bigo by'ubucuruzi bw'imikino y'amahirwe cyangwa se uwishyuzwa ibigo by'ubucuruzi bw'imikino y'amahirwe ukazatangira kwishyurwa n'ubundi muri Kanama 2025. Undi ugomba guhita utangira gukurikizwa n'umusoro ku nyongeragaciro. Uyu ukubiyemo ibintu byinshi birimo umusoro kuri telefone zigendanwa, ku bikoresho by'ikoranabuhanga byari byarasonewe kuva muri 2012 n'ibindi. Hari kandi umusoro w'ubukerarugendo ku icumbi nawo uzatangira gutangwa guhera ku ya mbere Nyakanga 2025. Ibigo byose bitanga serivisi z'amacumbi ni ukuvuga kuva kuri hoteli kugeza ku macumbi aciriritse bigiye kujya rero bitanga umusoro w'ubukerarugendo ku icumbi ungana na 3% byayishyurwa icyumba hatabariwemo rero umusoro ku nyongeragaciro. Hanyuma rero tuva kuri iyi ngingo ijyanye n'imisoro n'ubundi, reka nkubwire ko abinjiye mu bucuruzi batangirana intego zirimo kugaruza igishoro batangiranye, kubaka ubukungu bukomeye bw'ibigo by'ubucuruzi buzatuma baba ibyamamare. Hanyuma rero bagatunga ibiruta ibya mirenge ku ntenyo, ariko ku bigo bimwe bya leta bikora ubucuruzi ubanza atari wo murongo gusa kuko raporo nyinshi zibigaragaza mu isura ahubwo iyo kutazabasha gutanga inyungu ku mafaranga abishorwamo. Ibigo bya leta rero bikora ubucuruzi ku bihugu byinshi byo munsi y'ubutayu bwa Sahara byatangiye kuba mu mwaka w'1960, ariko hari naho byabayeho mbere cyane nka Afrika y'Epfo. Iteka rya perezida rero ryerekeye amasosiyete y'ubucuruzi ya leta ryo ku wa 28 Kanama 2024 rigena ko ishoramari rya leta rikorwa hagamije kubungabunga inyungu rusange, guteza imbere serivisi z'ibanze zitangwa na leta hagamijwe iterambere ry'imibereho myiza y'abaturage, kuziba icyuho mu bikorwa rero by'ubukungu by'ingenzi bitarakurura ishoramari ry'abikorera, gusembura uruhari rw'abikorera mu nzego z'ingenzi z'ubukungu ndetse n'izindi zishobora kwemezwa n'inama y'abaminisitiri. Ishoramari leta rero ishyira mu bigo byayo by'ubucuruzi riba mu nzego zitanga serivisi za leta z'ingenzi kandi ziteza imbere imibereho myiza y'abaturage. Inzego z'ingenzi mu iterambere ry'ubukungu zikenera igishoro kinini kidahita kibyara inyungu kandi cyangwa se zitagaragaramo abikorera ndetse n'izindi zafatwa nk'iz'ingenzi byemejwe n'inama y'abaminisitiri. Raporo rero ya Minisiteri y'Imari n'Igenamigambi izwi nka Fiscal Risk Statement ya 2025-2026 igaragaza ko hari ibigo by'ubucuruzi bya leta bimaze igihe bikora ariko bidatanga inyungu. Nk'urugero rero isuzuma ryakorewe ku kigo gishinzwe amazi, isuku n'isukura Wasake rigaragaza ko mu mwaka wa 2025 gifite amahirwe yo gucuruza kikinjiza amafaranga, ariko hari n'ibyago byinshi byo kutazunguka cyangwa se ngo kutazungura leta. Muri 2024 Wasake yinjije miliyari
miliyari 46 z'amafaranga y'u Rwanda kuri miliyari 42 mu mwaka wari wabanje. Inkunga iki kigo cyahawe na leta muri 2024 yari miliyari 9.9 z'amafaranga y'u Rwanda avuye kuri miliyari 8.6 by'amafaranga y'u Rwanda mu mwaka wari wabanje. Raporo y'ubugenzuzi cyangwa se y'umugenzuzi mukuru w'imari ya leta y'umwaka warangiye muri Kamena 2024 igaragaza ko Wasake yatunganyije amazi afite agaciro ka miliyari 9.7 z'amafaranga y'u Rwanda ariko ataragurishijwe ahubwo ngo yamenetse gusa. Isuzuma rero kandi ryakorewe ku kigo cy'igihugu gishinzwe ingufu REG ryagaragaje amahirwe yo kunguka ko ari make, nubwo rero muri 2024 leta yahaye iki kigo 25% by'amafaranga yose cyakoresheje. Mu gihe rero muri 2024 inyungu yakomeje kubura bitewe rero n'ishoramari rikorwa mu bikoresho by'amashanyarazi ndetse n'ikiguzi cyayo kikiri gito. Hanyuma kandi iyi raporo itanga inama yo gusubiramo ahubwo amwe mu masezerano yo kugura umuriro w'amashanyarazi n'ibigo biwutunganya, aho rero bishoboka kugira ngo ahenduke ndetse no kureba uko inguzanyo zimwe zavugururwa. Mu bindi bigo rero harimo Afriprecaste, ni ikigo rero gikora ibikoresho by'ubwubatsi binafasha rero guhangana n'ikibazo cy'inzu ziciriritse zikenewe ku bwinshi. Iki kigo rero cyatangajwe muri 2017. Minakofine ikagaragaza ko rero mu myaka myinshi nta nyungu kigeze rwose kinjiza zivuye rero mu bikorwa gikora. Iyi raporo iravuga ngo Africaste yishingikiriza kuri guverinoma kugira ngo rero ishobore kwishyura ahubwo imyenda yayo. Hari kandi Muhabura Multi Choice Company yatangijwe n'urwego rw'igihugu rushinzwe igorora RCS, ikora ibikorwa rero by'ubuhinzi, ubwubatsi ndetse no gukora amasabune n'ibindi bikenerwa mu kwita ku buzima bw'imfungwa ndetse n'abagororwa. Iki kigo nubwo rero kigenda kizahuka mu bukungu ariko ngo kuba cyakira amafaranga make bituma kiguma mu byago byo kutabasha ahubwo kwishyura ay'ibikorwa gikora buri munsi ndetse no kwishyura inguzanyo cyafashe z'inguzanyo nshya cyangwa se n'inguzanyo nshya kigifata. Iyi raporo kandi igaragaza ko ibitaro byitiriwe umwami Faisal bigaragaza ibyago byinshi byo kudatanga inyungu kubera ibiciro bya service bitanga byagumye ku rugero rumwe, nyamara amafaranga asabwa kugira ngo bishobore gutangwa cyangwa se bishobore gutanga service yo yiyongera umunsi ku wundi. Ikindi gikoma rero ibi bitaro mu nkokora ngo ni ibigo by'ubwishingizi bitinda kwishyura namwe mu mafaranga ya leta atagerayo ku gihe, bigateza rero ihungabana mu bukungu. Mu bigo bya leta bikora ubucuruzi, Rwanda iri mu bigaragaza icyizere cyinshi cyo kwigobotora ibyago by'igihombo kuko rero ibyo yinjije byazamutseho 17% muri 2023. Rwanda yinjije miliyari 465 z'amafaranga y'u Rwanda, naho muri 2024 yinjiza miliyari 545 by'amafaranga y'u Rwanda. Musesenguzi mu by'ubukungu Stato Habyarimana yabwiye ikinyamakuru igihe ko ibigo bya leta bikora ubucuruzi ahanini ngo bigamije inyungu yako kanya kuko rero akenshi usanga ishoramari ryabyo riba mu bikorwa bihenze cyane ariko bitunguka vuba. Habyarimana yanashimangiye ko leta idakwiye kwinjira mu ishoramari yonyine kuko rero ngo abayobozi yiha ibigo byayo ngo baba atari abacuruzi ahubwo ngo bitwara nk'abayobozi gusa. Habyarimana ngasanga leta ishyizeho uburyo bwo korohereza abashoramari kubona uko babyaza umusaruro amahirwe ishoramari cyangwa se amahirwe ishoramo imari ngo byarushaho kuba byiza aho gusanga ariyo yashoyemo imari. Habyarimana avuga ko leta ngo ikwiye gushyira imbaraga mu guhora cyangwa se mu gukora imishinga ifatanya n'abikorera cyangwa se public private partnership kuko rero ngo aho leta ikora ishoramari ryo kubaka ngo ibijyanye n'imiyoborere y'ibigo bigakorwa n'uwikorera. Muri Kamena 2020 Obadia Biraro wari umugenzuzi mukuru w'imari ya leta yabwiye ikinyamakuru igihe ko ngo iyo umuntu avuze ikigo cy'ubucuruzi ikintu cya mbere kigomba kumvikana abari inyungu, bityo rero ko ngo hakwiye no kureba cyangwa se kurebwa kubigomba kuba iyo nyungu iramutse itabonetse. Itegeko rijyanye n'imicungire y'ibigo bya leta bikora ubucuruzi riha Perezida wa Repubulika ububasha busesuye bwo kuba yabikuraho cyangwa se yabihindura inshingano cyangwa se akabihindura inshingano nyine kubiteka rishyiraho rero ikigo cya leta cyangwa se rigikuraho rigomba kuba ari irya Perezida, bigasobanurwa nk'ibigamije kwihutisha ishyirwa mu bikorwa rya politike n'ingamba bya leta, naho sosiyete y'ubucuruzi igengwa na leta igashyirwaho hakurikijwe amategeko agenga amasosiyete n'ubundi y'ubucuruzi.
hanyuma twerekeje mu makuru ari kuvugwa hanze y'u Rwanda ndetse no hanze ya Afrika. Abategetsi bo mu Buhinde bataye muri yombi umugabo wari urimo kugerageza kwinjiza muri icyo gihugu mu buryo bw'amagendu bikururanda bidakunze kuboneka, bibarirwa rero muri za mirongo birimo n'inzoka z'ubumara. Uwo Muhinde wari usubiye iwabo avuye muri Thailand yahagaritswe ku cyumweru n'abategetsi bo kuri Gasutamo ku kibuga cy'indege cyo mu mujyi wa Mumbai. Abategetsi bavuze ko ibyo bikururanda birimo n'inzoka z'impiri z'ubumara 47 byasanzwe rero bihishe mu muzigo w'uwo mugabo. Ibyo bikururanda rero byafashwe hashingiwe ku mategeko anyuranye arengera ibinyabuzima byo ku gasozi mu Buhinde. Izina ry'uwo mugenzi ntiryatangajwe ndetse ubu ari muri kasho, ntacyo aratangaza kwitarwa muri yombi rye. Abategetsi bo muri Gasutamo batangaje amafoto ku rubuga nkoranyambaga X agaragaza inzoka z'amabara zizigazinze mu ndobo. Mu butumwa bwabo rero bavuze ko rero ngo uwo mugenzi bamufatanye impiri eshatu zo mu bwoko bwa spider-tailed horned vipers, utunyamasyo dutanu two mu bwoko bwa Asian leaf tortoise, hamwe rero n'impiri 44 zo mu bwoko bwa Indonesian pit vipers. Inkomoko rero y'ibyo bikururanda ntisobanutse. Hanyuma kandi nubwo kwinjiza inyamaswa muri icyo gihugu bitanyuranyije amategeko y'Ubuhinde yo kurengera inyamaswa abuza kwinjiza mu gihugu byo gushiraho cyangwa se izirinzwe na leta. Izigiye gushiraho rero ntago bazemera, zimwe zigiye kuzimira. Umugenzi rero anakenera kubona uruhushya rwa ngombwa mbere yo kwinjiza mu gihugu inyamaswa iyo ari yo yose. Amakuru avuga ko ubutegetsi cyangwa se abategetsi bo kuri Gasutamo bafata inyamaswa zibujijwe bazambura abagenzi bagerageza rero kuzinjiza mu gihugu mu buryo bw'amagendu. Si ibintu rero bidasanzwe Gasutamo bafata inyamaswa zibujijwe bazambura abagenzi bagerageza rero kuzinjiza mu gihugu mu buryo bw'amagendu. Si ibintu rero bidasanzwe kuko bisanzwe bikorwa. Muri Mutarama uyu mwaka abategetsi bo mu Buhinde bataye muri yombi umunyakanada w'umugabo ku kibuga mpuzamahanga cy'indege cya Delhi kubera rero gutwara igihanga cy'ingona mu muzigo we. Muri Gashyantare uyu mwaka abategetsi bo ku kibuga cy'indege cya Mumbai bahagaritse umugenzi wari utwaye Siamanga. Hanyuma rero ndetse no muri Malaysia ndetse na Thailand. Izo nyende z'ubwo bwoko ziri ku rutonde rw'umuryango mpuzamahanga wo kurengera ibidukikije nk'iziri mu byago byo gushiraho ku isi. Zari rero zihishe mu isanduku yo muri plastike ziri imbere mu gikapu cyo gukura cy'uwo mugenzi. Hanyuma kandi mu Gushyingo ku mwaka ushize abategetsi bo kuri Gasutamo bataye muri yombi abagenzi babiri bari basubiye mu Buhinde bavuye Bangkok mu murwa mukuru wa Thailand bafite utunyamasyo 12. Mu mwaka wa 2019 abategetsi bo ku kibuga cy'indege cy'Chennai mu Buhinde bafashe impiri yo mu bwoko bwa horned pit vipers, imiserebanya 5 yo mu bwoko bwa iguana, imiserebanya 4 yo mu bwoko bwa blue-tagged skinks, imitubu, ibikeri cyangwa 3 yo mu bwoko bwa green tree frog, hamwe n'utunyamasyo 22 tuzwi nk'utwo mu Misiri Egyptian tortoise. Byose babifatana rero umugabo wari uvuye muri Thailand. Hanyuma kandi dusoza twihuse, biragoye rero gukabiriza ubwindu cyangwa se ubwihanduza cumu ubwabwo kubera igitero cya Ukraine yagabye ku Burusiya gikomeye cyane.